Chéri wanjye, mami, nari narabuze. Umva, nari nkukumbuye cyane we. Sinzi uko. I don't want peace. I want problems always. Uzakora ngo abantu bazumirwe, ngo nanjye ubwanjye nzumirwe, ndumiwe, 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 niko wavuze, ndumiwe, ndumiwe, Ugize niko wavuze, ndumiwe, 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 niko wavuze. Ugize ngo iki? Niko wavuze, ndumiwe. Allo? Yego chéri. Ase ko watinze? Uracyari he? Ugeze he? Nyumvira, nyumvira, ni ukuri ngo uracyari muri ase. Abakobwa mwitegura gute? Igihe nagereye ahangaha nagutegereje, nakubuze. Wagerageje koko ukabanguka? N'ubundi ni uko nguko uhora umbwira. OK, nta kibazo, banguka ndagutegereje. Sawa. Ndumiwe, niko wavuze, ndumiwe, ndumiwe, niko wavuze, ndumiwe, ndumiwe, niko wavuze. Mure niko wambwiye, ibyo uzakora ngo abantu bazumirwe, nanjye ubwanjye nzumirwe, ndumiwe. Ah, chéri, chéri araje we. Ndumiwe, niko wavuze. Chéri, nta gahunda ugira kwera, ukuntu wanindije amasaha 2 n'igice. Nari ukuntu nandi gutunganya mu rugo, usigaye wagiye wihangana. Mbabarira nuko, ndakwinginze. Wisubira kuko wambabarira, ntabwo bizongera, ntabwo nzongera kugutinda. Ndakubabariye, ntabwo Urambabariye? uzongera. Ntabwo nzongera, no kure nakurata nawe uri ikibwa n'aka kanya usurira. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ariko chéri, umunsi wanyemeje, wambaye neza. Yego se. Reba ariko. Ufite ibitabo. Ako be nawe. Ndumiwe, ndumiwe, niko wavuze, ndumiwe, ndumiwe, niko wavuze. Chéri wanjye, mami, nari narabuze. Umva, nari nkukumbuye cyane we. Sinzi uko. Nimero se si yayindi? Tuzavuga. Bye. Wambabariye sha, ni ibyo uri kwigira, ndabizi. Ndumiwe, niko wavuze, mure niko wambwiye ngibyo uzakora. Oh, mama, igize Imana ndakubonye wallahi. Umeze ute? Kameze neza. Nibira kweri nk'iki gipadiri. Mani, rekana na ko dago ngwigirira ibi amakuru ngufitiye. Kagire bu. Rero mami, rero reka ngukubite. Kagire buru rero. Sawa. Sawa rwose. Ubu abasore ba karitsiye bari kunyaka namba zawe. Yego se, cyangwa uri kumbeshya? Ntabwo nakubeshya. Ahubwo urimo urandindiragira vuba vuba mwana. Okay. Subiza. Nta ribi nyine, nimugoroba ndi kukubwira uko byagenze. Sawa, turavugana kuri telefone. Sawa, nta ribi. Ko na nyashi yajeho. Sawa sawa, nta ribi. Ntunkoreho ariko chéri, bagutemye mu mutwe, ubwonko bwawe bwaraboze, igice gitekereza bagikuyeho cyangwa Basi inyuma. Shey na eye dey pain me abi wetin be this? Ariko mwana, sinzi. Yego. Nkumbuye yeyeye nubwo naniwe rwose. Ariko njyewe buriya nubwo twahingaga. Numvaga ntekereza wa mukobwa. We wa wundi bita mama. Ariko nubwo ndi umusaza, mfite amafaranga, nawe iyo ambonye aremera. Shawalahi, mugongeho namwitamo we. Ukamuntwara. Kuki wese uzi guterura? Gusa ukuntu anyemera. Agenda muterura umufresh. Aha, ndashaje ariko mana, abakobwa baranyemera. Simbizi. Yego. Ni uriya, ni uwanjye rwose. Oya, ntabwo wamuntwara. Ni uwanjye kuko Nubwo nzi ndi umusaza, mfite amafaranga. Sinzi ikintu mbonye. Ubonye iki? Uriya siwera. Ndabona uriya ari we, naba mbyungukiye. Reka tumuhamagare. Yewe, ntabwo Ndamwitamo ariko wamuntwara. ndakurusha. Oya, ntabwo wamuntwara. Umva ye. Say na eyes dey pay me, I dey wetin be Cyameze neza. Ukumbuye pe. Nari ngukumbuye, nari ngukumbuye. Ujya ukumbura wa munyenga. Yego. Jyamo. Ahubwo wari umurangiza. Nanjye ubu Ariko simbizi, wambabariye koko, mbabarira sha. Oya, wamumpaye, mumpe rwose, mumpe nanjye nsuhuze. Ariko simbizi, mbabara rwose, mbabarira umwuma nansuhuze. Nta kibazo, uri inshuti yanjye. Mbabarira rwose, yewe yo. Nta None ngwino kibazo nsuhuze rwose, nta rwose. kibazo. Ngwino nsuhuze sha. Yo. Ariko si ubu ngubu nzabigira niko. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Sha, tugende rwose nkwitemo. Nanjye ntabwo munsiga, turajyana. Simbizi, wowe amasuka ntuyasige. Ntabwo nyazana. Sigara urinde amasuka rero. Oya, ntabwo. Ugize ngo iki? Tubiwe. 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 Uyinkoraho ntabwo njyewe ntabwo nzongera kuvugana nawe. Oya, ntabwo nzongera. Ubuse muvuye he? Do wabize n'ibyoya, uvuye gukora iki? Bariya abahungu bari bakujyanye he? Bebe, wambabarira. Oya, ntugire ikintu mbwira, ndabyanze. Mbabarira, ndakwinginze, ntabwo bizongera. Urarize se? Mbabarira. Ntaguruka nanjye udatuma ndera. Ndumiwe! Ndumiwe! Ndumiwe niko wavuze. Tubiwe. Tubiwe. Ugize ngo Niko wavuze. Tubiwe. Tubiwe. Alo. Ya modoka mwatangiye kuyipakurura? Nimugire vuba vuba, ndaje. Sawa. Niko wavuze. Mure niko wambwiye. Ngibyo uzakora ngo abantu bazumve ngo nanjye ubwanjye nzume. Yo, mami. Shana, ni nkukumbuye pe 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 pe. Mwah. Ah, baby, wameze neza ariko. Cyane. Ariko baby, ntabwo ukisigaye wisiga ngo iki? Nta mafaranga yarabuze Sha. se kuri pato wakayisiba. Shana, urukereka kurya inkoko, ubu ngubu nsigaye ndya inkoko indi iziritse. Biragaragara. Ariko se, reka nguhe amafaranga ujye kugura utuvuta buriya. Yego se. Abakobwa mwamukina amafaranga. Say na eyes dey pay me, I dey wetin be Akira aya ngaya, jya nugura amavuta, ibintu turabivugana. Erega abakire tubayeho neza. Urakoze cyane. Ngaha sabayi. Sawa. Nta kibazo. I don't want peace. I want problems always. Ntuzongeye kumvugisha, ntunankoreho. Wajya uriho nabona ko nzanye amafaranga koko. Ngukunda wazana nkawe nayakubika. Aya ndayibikira. Ndumiwe! Niko wavuze. Mure niko wambwiye. Ngibyo uzakora ngo abantu bazumve ngo nanjye ubwanjye nzumirwe. Ndumiwe koko. Ndumiwe niko wavuze. Niko wavuze, ndumiwe niko wavuze. Ugize ngo iki? Ndumiwe, ndumiwe. Yo, meze neza we. None se ujama niko nyine kumboze kumbaze mbaze. None se uyu mujama ni iki cyawe? Ni mubyara wanjye. Mubyara wawe ariko chérie we. None gusa ngo ni mubyara wawe, ndanigendeye. Umva, ngaho genda, genda. Gende. Tumbuka, tumbuka, ndagusanga mu rugo. Kandi hari ibyo wavuga. Utegeke. Say na eye dey pain me, abi wetin be this? Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Uranyeretse, uranyeretse. None se weretse icyo? Uranyeretse, ariko noneho udusanga umbonanye twamutsinye umureka. Ariko uriya ni mubyara. Oya we, ndegura, ndegura, ndegura kuri ukuntu. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe. Ndumiwe. Ugize ngo niko wavuze. Ndumiwe. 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 Ndumiwe niko wavuze. Ugize ngo iki? Niko wavuze. Ndumiwe. Ndumiwe. Niko wavuze. Tumuka, jyana ibyawe. Ninde waguteye? Byanza, oya, fata ibyawe, genda, viraha, vira. Uracyari hano? Viraha, genda, ntabwo. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Ndumiwe. Niko wavuze. Watwitse go. Ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe. Ndumiwe. Niko wavuze. Ndumiwe. Ndumiwe niko wavuze.